Esha, bite byawe? Esha, uri muzima? Urimo uraza ungonga, inzira yabaye ntoya. Ibyo ninjye wakabikubajije. Urimo uraza ungonga, umuhanda wabaye mutoya. Umva umuntu wagoswe. Waragoswe, ariko nawe waragoswe. Nagoswe se? Urabona ni nkawe. Reba ukuntu usa na godori wowe. Bajya bambwira ngo ndagakara, ariko wowe ndenzeho. Hey, ndi igikara nkurenzeho. Undenzeho da, uzi ko usa n'agakono gateka wowe? Hasi sereza, jyewe urabona asa n'agakono njyewe? Ubu koko urimo uranziza ko nkurusha inzobe? Oya, njyewe sinagushobora. Si wowe upima ibiro bingahe? Ntibazababeshye, n'inka ntizikirwana, ariko Oya, bite byanyu? Oya, njyewe ntabwo- Njye nanga umuntu uhohotera undi. Ngenda amazi babinziho. Oya, reba umuntu urimo unyigiraho umuzungu nyine. Arimo kwigiraho umuzungu se? Reba nyine nawe. Ubundi se urabona ntari umuzungu? Ayé mi tèmi bá mi. Kuba uri umuzungu, uri umuzungu. Mbese ubundi uyobewe ko abazungu nyarwanda babaho? Jésù. Uri umuzungu ahubwo wujuje ibyangombwa. Jesus None se ubundi is Lord. mutobekenye, icyo kintu nicyo mupfuye? Kecuru aho yarangi anyirara ngo ni umuzungu, narebye uwo muzungu ndamubura. Ni umuzungu, aba babita abazungu ahubwo se. we have this. Ibyo ngibyo rero byo kurwana ntabwo ari byiza. Rero mu buzima bwanjye mba numva nta muntu wahohotera undi. Njye nari no kumudiha, ariko si ibanga. Oya, nta mpamvu yo kumudiha. Aramukubona. Njye ntabwo Ahubwo icyaba cyiza wowe ariko se tutabeshyanye, warahiye? Turashize none. Nta kibazo ufite? Oya, mumbarize, mumbarize. Ndabona umeze neza, sawa, nareba ayo gusura ingagi mu birunga. Nawe ubundi wowe ibintu byo kurwana ntabwo ari byiza. Njye ntabwo ndi umusererezi. Biriya mujye mubikura mu nzira bigende. Njye ntabwo ndi umuserereza buriya, njye ntabwo ndi umuserereza. Oya, ntaribe imana, mwe mugume mufatira, ariko njye mu buzima bwanjye ntabwo nzabona umuntu uhohotera undi njye ngo munanirwe kumutabara cyangwa kumukiza. Nikomeze ngende amaso. Ntaribe. Ntaribe, ntaribe. Mve garafure, uhora umbwira ngo ndenze, ngwino tube dutera ndebe ko nakwigiraho n'utuntu na dukeya. Ariko se sha, uragira ngo ngutimbure nk'uko ejo bundi nagutimbuye? Ngwino, ntacyo nunkubita ndabyimenyera. Okay. Apostle, we have this. Ndebera, ndamara gukiza bamwe, abandi ngasanga noneho ubu bafatanye barimo bararwana. Ubu ngewe nzakomeza ngiye kujya nkiza, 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 aho ninde wakijije ni Damasi, ninde wakijije ni Damasi, aho barwanye ninde wakijije ni Damasi, ukubiswe ninde ukijije ni Damasi. Ibi nanjye nzageraho nzabivamo wane. Buriya buhungu bw'ubukara ntabwo bwari bugiye kurwanira hariya hirya nkabukiza, none ndebera abari abo bafatanye, ubundi wageraho akanabyihorera. Jesus Nkajya is nabyihorera, nkajya nco nkigendera. Jyewe nasanga barimo barwana sinirigwe nkiza nkikomereza. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Noneho ndabona kiriya gikuru cyo cyakicura mutoya, ariko ibintu nk'ibi ngenda. Jesus is Lord. Turashize none. Petit frère, ubu ni umwishyura. Oya mwana, ngwino twigendere abantu. Hey, Jesus Christ of Nazareth. You be mumu. You think say you dey wise. You are a mumu man. Abo bakaritasi nibagaruka nubwo ari babiri mbakoma. Abaye iki se? Mbwira, mbwira, mbwira. Reka mbwire, reka mbwire, ngenda kubwiye ngo Satani Bisha, bahise bagenda. ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Ese dama nkwize nkandikisha? Wese ahubwo wowe urimo urambaza iki? Nari nkuzaniye rayibani zawe. Urambonera ngo ndakiza abakaritasi bakanteranira. Iyo mbimenya na buriya bukaritasi bw'ubukara sinirirwe mbukiza. She what? Gusa ibintu nihaye byo gukiza ngiye no kubivamo. Yes. So nizere ko iyi video yagushimishije. Ikintu cya mbere ngushimira ni ukuba wafashe umwanya wawe ukayireba. Ikindi ngusaba ni ugukora subscribe, ugakora share, ugatera comment. Ciao ciao.